Yewe, Ariko ntabwo ushaka kubyibuha. Ariko igitunguru ngo kiyungura amaraso, jya utari kurya igitunguru. Aho hose ko ndeba aribyo wiririye gusa. Reka, n'ibyo nikondera, ubundi si ibirayi nabiriye. Do mundebere, yariye ibirayi gusa. Ibitunguru, ibirayi byonyine arabisiga. Niko soni kabaye. Bakunzi bacu, iyi channel ya Roratina na Sonia, mujye muyikunda, muyikunde. Muyikunde. Iby'abashu. Muyikunde. Mudukunde rwose. Buri kintu cyose gisaba. Nta satani natwe tugira umutima Kandi mwiza. mujye muduha n'ibitekerezo muri comment. Mutubwire ati mumeze gutya, muzakore akantu kameze gutya. Tukabakorera cyane. Ikaze ku bantu mwakoze subscribe mwese, turabasuhuje, n'abakunzi bacu n'abatarayikora nabo namwe mubikore kandi turabakunda. Murabona hano turi kumwe na Laurentine TV Show, turakwakiriye, ikaze kuri Kuri iki? Ndi kurya biswi. Ikaze, ndabasuhuje bakunzi bacu. Ikiganiro kirimo. Bakunzi ba Roratina TV Show, ndabasuhuje, nizere ko mumeze neza. Yesu agumye abarinde aho muherereye hose. Ariko noneho uyu munsi mureke mbatere story. Ibintu byabaye uyu munsi ntabwo bibaho. Yewe data, ako mwabibonye izi biswi nimba ziba hanze ubwo mbe nziriye. Bazitegeye indege. Bazi noneho zikuye hehera muri Amerika, Dubayi. Umva, ni umuntu wanjye wazinyoherereje. Mubanze murebe. Isahani yuzuye. Isahani iruzuye ubu ngubu koko, mwuka mwe umuntu si yaturuka inda. Murebe ka vanilla, ubundi iyi ngiyi bayita Vanessa. Ni oya, si ni Vanessa. Ubundi vanilla si Vanessa. Uyu ngubu bamwita Vanessa. Noneho tukagira n'icupa ry'amazi, ariko uyu munsi turarwara inzoka, ndakurahiye. Noneho umva. Ah, amazi yo ni ngombwa. Tukagira n'icupa ry'amazi hano. Songe ni yawurute nayireka ariko nkanywa amazi. Oya. Oya, yawurute nayo ni ingenzi, vanilla ni akantu kazima. Ubu rero turabakunda cyane. Murabona yuko njyewe Laurentine turi kurya biswi uyu munsi, nibyo twapanze. Ejo bundi tuzabereka turi kurya imigati. Cyane. Ni ukuri. Dukunda kwirira. Mudukunde. Mujye muza dusangire, ni karibu. Ni karibu, ni karibu. Ariko Ejo bundi nagiye ahantu, dore ngo barateka ikintu cyitwa inyama ziryoshye mani. Zaraguhumuriye. Kandi ariko ari iwawe ngo zarabumburiye, kandi niwe naziriyeyo, ariko ari kumbwira ngo siko nanjye ubwanjye nazi kuziteka bigeze hariya. Ziriya nyama. Ese urakoresheje iki? Nanakoresheje za Royco, Maggi. Sha, uyu mubyeyi azi guteka ikintu cyitwa inyama. Buriya mu Narariye bintu byose, mu numva bintu ngiye byose. kwiyahura nanjye ubwanjye. Mu bintu byose. Siko wagira nzi. ugiye kwenda guturika. Mbese nkunda guteka inyama cyane. Buriya inyama ndanazikunda cyane njyewe. Ariko ntubyagera ku nkoko mon cher. Dore narababwiye mwanga kumva, n'ibirayi byaje cyampaye nka rero. Baradukizwa ni. Noneho uyu munsi baradukizwa n'isi, mbere yo kurya biswi turiye n'ibirayi. Noneho kajwigira irapfuye, umuzimu ararangiye. Agasoni. Uzanye ibirayi turabirya, ibintu byose turabirya. Babarumbwire. Nababwiye ngo turarwara inzoka, mwanga kumva. Narababwiye mugani wa Noheli, narababwiye nirire biswi. Reba biswi kuko ndabona ibintu bikaze. Ariko biswi dushatse twazireka twirira ikirayi kigishyushye. Urabona iyi ni dessert. Uzishyize ku Kandi ruhande. Dessert za nyuma. Shyiraho ku ruhande, twaba tuzi ko badahita batwakira. Ariko dukorera surprise. Wabonye? Ni agasurprise kandanje. Surprise wayibonye? Yababa we, mu gihe nari ndi kuvuga inyama, dore n'ibirayi bise bise. Ahubwo cameraman ko atari kure. Cameraman, urashonje, twebwe turahaza. Ariko. Izi yawurute ziraba ziryoshye. Yawurute rero mbonye ungurira yawurute imeze gutya, ndavuga ngo ngiye kuyinywa cyangwa ziriya z'imituku. Buriya ka vanilla kararyoha. Vanilla iraryoha cyane kuruta vanilla iraryoha. Mbonye umuntu uzi mbwira ate hano tumuhe mpamagara, turamuha kubira cyangwa afate biswi agende gusa ntagume muri Ari uw'inzoga. Araduha ikiganiro ku munsi uyu uriya muza nk'umukameramani. Kameramani se ba Mwana ari kwiruka. Bavuye mu kazi uriya abana. Aba mu gipangu, ntabwo tubana mu nzu. Reka reka, yewe mbatere story. Nagiye kubona mbona umuntu araza kunsura, ntabwo muvuze izina. Ntumuvuge. Oya yewe, yambamba. Buriya ngo n'ibiti bisigaye bivuga, birumva. Birumva. N'izi ntebe twicaye mu kanya zaza kubivuga. Nzamubazanira kuri kamera. Yanunguye ngo ikesi. Mwabibonye, yabonye bwa busazi bwa Soniya. Kagitoresha urunusi, ubundi tugiye kubirya kandi birajya mu mutwe. Yanunguye ngo ikesi. Oya se. Umuntu w'umukobwa nabuze ati afite igitega mu nda, nyabingirimo ni ibiki? Oya se, tuzamuza turebe Ye atubwire baba. ukuntu anywa ikesi. Sha ni ukuri atariho wa Heineken, nimba ari Heineken, nimba ari ibiki. Umuntu Heineken. Nta kintu Heineken ko mwavuga. zihenda. Nimba ari Heineken, nimba ari biriya biyoga ni ibiki, ni Primus, ni iki? Cyakora zimeze gute? Yaba umuntu uza Bralirwa. Ariko ibaze umuntu w'ikesi, uramwumva? Ngaho ibaze, ntabwo wabona inzoga zimuhaza kandi ntasinde. Ibaze uwo nguwo nyine, urumva ni ibintu yamenyereye. Ariko turiye tuyitereka yawurute. None do twebwe turi abakirisitu. Tukayitaramiraho. Turanywa yawurute twumva rwose tumeze neza, ariko abantu munywa inzoga, Mana, Imana ijya ibaha umugisha, mugira inshuti. Kubera abantu banywa agacupa ni abana beza. Gusa nigira mbavu iyo gusa ubirangize turye ikirayi. Iyi biswi rero sibyo? Iraryoshye. Iraryoshye, ni aho zabuze. Ariko wazumvise. Ubu ngubu nanjye nayibonye ndomerwa. Nimba arizo wikoreye, nimba zikuye muri Canada, zavuye mu Burayi, simbizi. Umviza nk'izo. Abanyarwanda tuzajya n'ibyo tutazi. Iyi biswi. Oya, navuze ndavuga ati kwa ko Soni nzi ko akunda biswi, uramaze kumenya utuntu twinshi cyane, reka nze mupfunyikire. Wamenye uyu Mupfunyikire. muntu. Surprise, maze uwo muri ko nzanye utubiswi uraseka. Yewe narimenye ibintu ibyo bazanye ibirayi. Kubera ibyishimo. Kubera biswi. Neza neza. Abantu mujye mumenya ko nkunda biswi. Yege. Amakuru ahari rero, Nyambo Jessica yamutereye ivi, wari ubizi? Ariko rero banza turi n'ibisambo twaririye, si twigiye duha kameramani. Kameramani, oya, kameramani aba ari mu kazi. Ararya nyuma. Arahemberwa akazi yakoze, ntabwo ari buhemberwe ibyo. Ariko wa mugani nsigaye numvaga abakameramani basigaye bajya kwirira, ntibafotore. Oya, kameramani mureke mwihorere. Afite akazi ariho. Katwirire ikirayi. Twirire ikirayi, zana iyo kure. Hanyuma ntabwo tukirya inyama ngo turenzeho amata, kuko Reka, reka. inyamata ntabwo bikigezweho. Ntabwo inyamata bikigezweho rwose. Ahubwo Ubu ni dusigaye tujya mu Bugesera. Ko ni agasenda baduhaye. Nanjye ubu ndi kwibaza ahubwo ko nta mayoneze bashyizeho. Aya mayoneze n'undi ni ibituma n'undi tubyimbagatana, njye sinshaka no kubyibuha, kareka imbyibushya no. Ariko nsigaye numva ngo taille nziza nizo Ariko zigezweho. mw'abantu mwe twari dushonje. Ariko murabona ukuntu abagore bajya. Twari dushonje, so niwe ntwari ushonje. Nari mfuye ahubwo. Sha nanjye nari Iyo nshonje. nakugira nari kugwa mu muhanda. Nari nshonje, umva umva. Niko wari watega moto ukumva uri guhuhwa Uryoherwe nabisengeye. Wari watega moto ukumva uri guhuhwa n'umuyaga Yego. kubera inzara. Kangoye n'agatunguru. Kangoye n'agatunguru. Harimo agasenda rero. Kaje. Agasenda nako kaje. Ashyireho. Hari umugabo wigeze kugenda agiye kurya ahantu, urumva? Cyangwa n'agapiripiri sha. Ahantu twari turi kurya nyine muri resitora. Sha, umugabo amuzaniye urusenda, abona ko ari akantu keza, wagira ngo ni agasosi gahari, arafata anyanyagiza kuri bya biryo, atamiye. Umugabo ararira, akajya acira inkonda. Uracira inkonda. Urusenda rwari rwakurya, warangiza ugacira inkonda. Niko n'uwo mugabo nawe yari ameze. Ariko kuki mutawe? Yaradusekeje. Umva noneho ndebye nyine n'uru rusenda ukuntu rusa. Murabona ukuntu runo rusenda nyine rurasa neza, rumeze Wakomeza neza. Ukashyiraho ari rwinshi. Aha noneho we yarariye rutukura. Murabizi ukuntu hari abantu bazi gukora urusenda rutukura, agira ngo ni agasosi sha bamuhaye. Kwa kutabaza ahita afata asukaho. Amaze gusukaho, arangije atangira kugira gute? Kurira, anavuga acira inkota. Ariko yarusutseho rwose. Ariko utarya uragira ngo ucure. Amagambo yarenze dore ko ngira uvuga umugani. Amagambo make. Nta mugani, nta murangiza amagambo menshi. Banza urye. Navuga kuko yariye. Sibyo arata ngaho n'umwuka. Ubu rero ariko kino kirere cyangwa kiraryoshye. Cyamujuje, oya, ntuvuge aho turi. Oya, ikirere cy'ahantu kiraryoshye, ariko ntabwo mbabwiye aho ariho. Ariko uzatubaze witonze. Bagira inkoko mbese bagira inkoko, bakagira ifi. Ifi, bakagira ifiriti, bakagira burusheti igiti, bakagira Akabenzi. Zingaro, akabenzi. Kila kitu, kila kitu cyote. Ntacyo batakora, nka delivery banza bayikora. Ego, barayikora, ntabyo uzi? Minisitiri barayikora, nibyo. Yego. Nk'utwicariye mu rugo. Ni uko twicaye nyine hanze, ariko twicaye ku kabariko, kuri barikora. Akuma kwicara ahantu hari Ahantu nyine hari amafu ameze neza. Hisanzuye, ureba ibintu byose. Hanyuma se ziyawurute ko numva nangiye guhaga, turacyazinyweye? Iyo yawe utanushaka wagenda ukayisubiza muri firigo. Turahisubiza muri firigo. Turongera kuzinywa, reka. Mu gusubiza muri firigo, amusori. I'm sorry. Nta ndirimbo ngo "Baby narakubabaje, I'm sorry." Ewe. Mana yanjye. Ariko bajya batera dukunde, baduhe subscribe, like, share, comment, mugumye mudukurikirane kandi mudukunde. Mbanje gusuhuza abantu bari hanze. Abantu bari hanze mudukurikirana, Turabasuhuje. tubasuhuje cyane. Muri Amerika, muri Canada, Central Africa, ahantu hose muherereye, abashuti bacu turabasuhuje. Sana. N'abatwanze nabo batajya basubira nabo turabasuhuje. Yego sha, siko ari byo, ndabibutsa abantu Abantu batakitubika no muri nyine comment, umva n'abantu baherereye mu cyaro, no mu cyaro. Yewe data we. Turi Mu Kigali. ntara, amajyepfo, Amajyaruguru, amajyaruguru, Iburasirazuba. Iburasirazuba, Iburengerazuba. yewe hose turabasuhuje, tubifurije ibihe byiza. Amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana abane namwe, nko kwa padiri ngo ntajya bavuga ngo iki? Amahoro y'Imana abane namwe, ngo nawe mwigishwa. Ntabwo twamwe mu rusengero kwa padiri kera, imyaka ibaye ingahe? Wabaye umupagani? Baba oya. Nyine mwawuheruka muri kiliziya rya Kiliziya Gatolika Yesu yavutse. Hari umuntu wakoze mariage nyine turamuherekeza. Muri kiliziya? Ubwo ryari? Yakoze mariage, imyaka 2 irashize. Ngaho njyewe ni imyaka 5. 5 ko ari myinshi. Ntago Se cameraman, nta nubwo wafata ikirayi nguriye? Wafashe ikirayi. Uyu cameraman wacu rero nawe ni ugutwi, wajya ufata ukarya, ngo abagira ngo atazabyibuha nkatwe.